Reka ngusuhuze kandi nkwifurize ikaze kuri wowe ukomeza kudukurikira cyangwa se wowe ukomeza gukurikira updates za Shadutu 50 TV. Reka nizere kumezereza cyane, musanzwe mubimenyereye kandi njye mubana mu nkuru n'ibiganiro tugenda twumva umunsi ku munsi. Nitwa Shadu, iyi nkuko nabikubwiye ni Shadutu 50 TV. Kuri ubu ngubu umuhanzi Mico the Best yagize gutya rwose, aba yagira gutya ati will you marry me, arangije atera ivi rwose. Ni ibintu byashimishije abantu cyane bari bazi Mico the Best, abantu cyane bari bazi uyu muhanzi bamukunze cyane, dore ko yagize uruhare mu kuba umuziki nyarwanda wagira indi ntera ugeraho. Gusa ntabwo ari ibingibi binzanye gusa, ndagira ngo nkwereke n'ukuntu uwo mwana ari mwiza. Yagize gutya Mico the Best aba yaterera ivi kabisa, nk'uko uriho urabireba kuri screen yawe, uriho ubona ko ari ibirori byari byitabiriwe n'abantu bake bashoboka. Ninjya kuba barubanza barenga n'umwe, babiri, batatu, bane, batanu, batandatu, barindwi, munani, icyenda. Ariko ubanza na Riderman yarahari, wa ifoto ndimo ndabona wagira ngo Riderman yarahari, ariko ntabwo nzi niba yarahari kabisa, gusa hari amafoto agaragaza ko wagira ngo Riderman yarahari. Umuntu ufite dreads ukuntu ubona ko ari ibintu byari byiza cyane. Ni ibirori rero byabaye mu ibanga rikomeye cyane kubera kwirinda icyorezo cya COVID-19, hanyuma biza kuza kwitabirwa n'abo bantu bakeya cyane. Ubona ko uwo mwana ari umwana mwiza cyane, nemvuga ngo ni umwana mwiza pe, ni umukobwa mwiza cyane, ubona afite igihagararo kabisa. Ariko mu minsi yashize Mico the Best numvise bamuvuga ngo akundana n'umuzungu, ngo bahuriye kuri Instagram. Ubwo nyine uwo muzungu tayarari kuririra mu myotsi, ubona ko rero ari akana keza cyane kabisa. Abantu bavuze bati Mico the Best kabisa, wow. Ngira ngo nawe nk'uko uriho urabireba, ngira ngo uriho urareba ubwiza bw'uyu mukobwa, ubona ko ari ibintu byiza cyane cyane. Mu magambo Mico the Best yaherekeresheje aya mafoto cyangwa se aya mashusho yasohoye ubwo hari hashize amasaha make yamaze gutera ivi, yagize ati let us be together for the rest of our lives, ati I will assure you that starting from this engagement, ever since the day we met, I knew that I would want to be with you all the times of eternity. I thank you for saying yes. Aragira ati reka tube umwe mu minsi y'ubuzima dusigaje ku isi, ati I will assure you that starting from this engagement, ati ndagusezeranya ko guhera ubu ngubu, ever since the day we met, no guhera ubu ngubu ndetse n'iminsi yose twabanye, nifuzaga kuba n'abana nawe ibihe byose. Ati rwose ati knew that I would want to be with you but time for eternity, ati ubuziraherezo. Ubona ko amakuru ahari nuko uyu mukobwa ngo bamaranye igihe kinini cyane, kugira ngo abe yagira gutya nyine aba yamuproposa kabisa, bamaranye igihe kirekire cyane. Mico the Best nawe ubona ko rwose imyaka rwose nawe irimo ati thank you for saying yes, ati rero wakoze cyane cyangwa se wakoze cyane kuba wavuga ngo yes cyangwa se kuba wakwemera kumbera umugore. Ibintu rero byashimishije abantu bagiye batandukanye bagenda bakurikira Mico the Best umunsi ku munsi. Hari benshi bagiye batanga ibitekerezo bakavuga bati wow, congratulations, abandi bati rwose Mico the Best turakwishimiye cyane, abandi bagashima uyu mukobwa bati rwose warongoye umukobwa mwiza.
wihaye ni ibintu byiza cyane. Abantu bakavuga bati rwose ni ibintu byiza cyane. Aha hantu ibirori byabereye rero ntago hatangajwe na Mico the Best cyangwa se Mico the Best ngo abe yatangaza izina ry'uyu mukobwa. Gusigare nuko nyine bivugwa ko bari babanye igihe kinini cyane kugira ngo abe yamwambika impeta. Hanyuma ngayo nguko nyine Mico the Best bibaye nyuma yuko misi yashize agize gutya ngo aza kuba yafatwa n'indwara itunguranye hanyuma ajyanwa kwa muganga igitaraganya. Murabizi cyane isi ya postponing media tour yirandirimbo yiwe amabia ndetse n'indi mishinga igitandukanye muri Kikak Music. Aho rero abantu bagiye bavuga bati rwose Mico the Best turamwishimiye ndetse n'uyu mukobwa turamwishimiye. Ibyo ni bimwe mu bitekerezo byagiye bitambutswa n'aha ahantu nyine hagiye hatandukanye ndetse amakoment abantu bagiye babapostinga bakavuga bati rwose ni ibintu byiza cyane. Ngo rero ni Mico the Best abafoto wamubonye umugore we wamubonye kuri ubu ngubu rero wifuza kuba yajyana umukobwa umurenge ubu yatangiye kuba umugabo tayari. Hanyuma ibintu bikaba byaba fresh cyane. Ndagushimiye cyane rero ukomeze udukurikire ni Shadow 250 TV njyewe nditwa Shadow nk'uko musanzwe bimenyereye. Hanyuma ukomeze wirinde coronavirus kuko igenda yandura my friends igenda yandura. Ese ubu Mico the Best ntabwo bamukurikirana guhura ari abantu baba barengeje umubare n'ibiki n'ibirori byo mu ngo bitemewe. Ariko reka twizere ko ibintu biza kuba byaba fresh cyane ko nta kintu biza kuba byatwara kandi uko ni Mico the Best ukomeze wirinde nyine izo nama naguhaga kugira ngo tujye dukomeza tubane nyine mu nkuru zigiye zitandukanye kuko ntabwo nakwishima baje ngo coronavirus ngo ibiki n'ibiki ugasanga nyine iraguhitanye kandi ugiye dukurikira ica n'umunsi ku munsi. Ndabashimiye cyane wakoze kubana nanjye tubafite izindi nkuru nyinshi wasoma hano cyangwa se wakurikira ndetse n'amapdates agiye atandukanye. Icyo nakurarikira ni ugukanda subscribe, like, share, comment kugira ngo nitujye dushyira inkuru y'ugenda uzibona umunsi ku munsi. Hanyuma njyewe ndabakunda cyane. Ukeneye kwamamaza watwandikira kuri 0 7 4 8 2 0 5 hanyuma tugakomeza dukurikira andi makuru menshi kabisa agezweho ubundi tukagukorera nyine n'umuti ibintu byawe nyine bikaba byamenwa n'abantu benshi bagiye batandukanye kuko mfite niche n'abantu benshi cyane kabisa bagenda badukurikira umunsi ku munsi. Ndabashimiye uwiteka akomeza barinde kandi abahe amagara mazima. Andika muri comment uvuga uti Mico the Best uzagira urugo rwiza ndetse n'umukobwa wawe kabisa umugore wawe ni mwiza fresh cyane. Ndabashimiye uwiteka akomeza barinde kandi abahe amagara mazima. Chau chau.